Isomo rya mbere. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya. Jyewe Yeremiya numvise imigambi y'ubugome bwa rubanda iterabwoba impande zose ngo nimumushinje natwe tumushinje. Abahoze ari inshuti zanjye bari barekereje ko nagwa bati wenda hari yashukika tukamubona uburyo tukamwihimura. Cyakora uhora hari kumwe nanjye akintwara idahangarwa. Abanzi banjye nibo bagiye kudandabirana batsindwe. Bazakorwa n'ikimwaro cy'uko batsinzwe, bazahorana ikimwaro iteka ubutazabyibagirwa. Uhoraho umugaba w'ingabo ni wowe uzi imibereho y'intungane, ugasuzuma umutima n'ibitekerezo bye. Nzareba ukuntu uzabansindira kuko ari wowe naragije akaga kanjye. Nimuririmbire Uhoraho mumusingize kuko yaruye ubugingo bw'umuzigirizwa mu minwe y'abagiranabi. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa Mutagatifu Pawulo n'umwayandikiye Abanyaroma. Bavandimwe, nk'uko icyaha cyadutse munsi gikuruwe n'umuntu umwe kandi n'urupfu rukuruwe n'icyaha, bityo urupfu rucengera abantu bose kuko bose bacumuye. Koko rero na mbere y'uko amategeko atangazwa, icyaha cyariho munsi nubwo ntawe cyahama iyo nta mategeko ariho. Nyamara urupfu rwaraganje kuva kuri Adamu kugera kuri Musa, ndetse no ku batakoze icyaha kingana n'icya Adamu, ari we washushanyaga uwari ugiye kuzaza. Ariko ineza ntigira ihuriro n'icyaha. Koko rero, nubwo abenshi bapfuye bazize icyaha cy'umuntu umwe, ineza y'Imana n'ingabire y'ubuntu bw'ubumwe Yesu Kristo zasesekaye kuri benshi ku buryo busumbijeho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Nyagasani Yesu nabane namwe, nawe kandi muhorane. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Nawe ikuzo Nyagasani. Muri icyo gihe Yesu abwira intumwa 12 ati, ntimukabatinye rero, kuko nta kintu gishe kitazagaragara, nta n'igishiriwe kitazamenyekana. Icyo mbabwiriye mu mwijima muzakivugira ahabona, n'icyo mbongoreye ahiherereye muzagitangariza ahirengeye. Ntimugatinye abica umubiri ariko badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinye ushobora kuroha ubuzima n'umubiri icyarimwe mu nyenga y'umuriro. Mbese ibishwi bibiri ntibigura igiceri? Nyamara nta kigwa hasi muri byose atabishaka. Naho mwe rero imisatsi yo ku mutwe wanyu yose irabaze. Ntimugatinye rero mwebwe murushije agaciro ibishwi byinshi. Umuntu wese uzanyemera mu maso y'abantu nanjye nzamwemera imbere ya Data uri mu ijuru. Naho uzanyihakana mu maso y'abantu nanjye nzamwihakana mu maso ya Data uri mu ijuru. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, amasomo y'uyu munsi aratwereka ko uhora hariyo mizero y'ukuri. Imana niyo mbaraga n'ububasha butajegajezwa, n'urutare abantu bahungiraho, n'ubwihugiko bugamamo. Mu buzima niwe wenyine wakurinda ukumva urinzwe koko. Yesu yigeze atanga ubuhamya ku kuntu Imana ari ubuhungiro, aravuga ati, ntawagira icyo ashikuza mu kiganza cye. Hari uwakwibaza ati, se kubera ko umuntu yakagombye guhunga? Mu isomo rya mbere Yeremiya atubwira ukuntu abagiranabi bari bamukikije impande zose,
bashakisha uko bamwica bakamuhimbira ibinyoma bakamushyiraho ibintu atigeze akora bashaka kumugirira nabi. We rero nk'umuhanuzi witegereza ibyo Imana yakoze mu mateka azi ukuntu ukuboko kwayo gufite imbaraga yiringiye uhoraho kandi akiringira ko atazakozwa n'isoni. Ntimuzabatinye murusha agaciro ibishwi byinshi n'imisatsi yo ku mitwe yanyirabaze. Bavandimwe, mu gitabo cy'imigani umutwe wa 19 ku murongo wa 21 baratubwira ngo imigambi ya muntu ishobora kuba myinshi ariko icyo Imana ishaka nicyo gikorwa. Nibyo kuvuga ko nta ushobora kurogoya cyangwa kuburizamo umugambi w'Imana kuri wowe. Aya magambo rero twakuye mu isomo rya mbere ndetse no mu ivanjiri nadukomeze muri ibi bihe. Abantu benshi bafite byinshi bamaranira birimo ubutunzi n'ibyubahiro bikaba byageze naho umuntu atanga undi akaba yamuharabika akamubeshyera cyangwa akamusebya kugira ngo agaragare nabi we abonereho ubuzamuka. Icyo kintu rero ntabwo gikwiye gutera umukristu ubwoba, ahubwo akwiye guhora azirikana ko Imana ari yo murengezi we. Ibyiringiro byacu bikwiye kutugeza ku mahoro n'ituze mu mutima birenze imivugirwe, mbese nk'iby'Abayisiraheli igihe bari bagize Yeri ku kuntu bicecekeye urukuta rukaza guhirima mu buryo bw'igitangaza. Ni nako ibibazo bivaho iyo umuntu yiringiye Imana kandi agaceceka gatuza. Igihe cyose wugarijwe cyane ujye usoma Zaburi ya 91 ku murongo wa 7 haravuga ngo imyambi 1000 niyo yakugwa iruhande, imyambi 10,000 ikakugwa iburyo, nta izagukoraho. Mutagatifu Teresa w'umwana Yesu yakundaga kuvuga ati ntimugakuka umutima, ntihakagire ikibahungabanya, byose bizashira n'ibibazo byanyu bizashira. Ni koko igifite intangiriro cyose kigira n'iherezo. Mu kuzirikana rero kuri aya magambo Yesu Kristo yabwiye abigishwa imbere yuko abohereza mu butumwa, natwe niduhumurizwe nayo muri iki gihe dukora ubutumwa bwacu ntacyo twikanga. Nifurije mwese kugira umunsi mwiza. Nyagasani Yesu nawe ni namwe.